Ni mu mudugudu hano ro mu kagari ka Ruhango mu murenge wa Gisozi ho mu karere ka Gasabo nibwo bamwe mu baturage batuye muri aka gace baje gutungurwa no gusanga umurambo w'umusore uri mu kigero cy'imyaka 22 y'amavuko uri mu murima nk'uko aba baturage badutangarije uko babonye umurambo kugeza aho bahise bamushyiraho agatenge. Nyine ngengeza ahangaha nsanga hari abandi bantu nyine umuntu aryamye hariya nyine ariko ntago tuzi ukuntu bamwishe. Twasanze aryamye hariya nyine agaramye ariko igitenge nyine bataramutwikira. Yari yambaye akabogisa n'umupira nyine urimo umurongo uciye amaboko nta kindi yari yambaye inkweto asanga babonye nyine ari umwe icyenda bamwishe bakaba baje nko kumuta hariya kuko ubona bataharwaniye cyane ku buryo wavuga ko ariho barwaniye nyine nibabwiraga ko bamwishe cyangwa bamwambuye bamwambuye bamwica niko byagenze uriya nyine duhuye n'abantu bitavuga ngo hano hirya bahisha umuntu tuza nyine tuje kureba tubona ko umuntu yapfuye namubonye mu maso yari umusore nyine w'imyaka nka 25 twaje nyine dusanga aryamyemo hariya yambaye agapira karimo tubara tw'umukara n'umweru n'agakabutura k'umutuku n'inkweto n'amasogisi aryamyemo hariya ntarebye mbona ntago muzi ariko ikigaragara cyo ntago bamwiciye ahangaha ahubwo bamwishe bamuzana hano ahantu hose nta gikomeye twigeze tubona. Bakomeza basobanura ko n'ubundi muri aka gace hasanzwe hari ikibazo cy'umutekano muke ndetse bakavuga ko atari wo murambo wa mbere uhagaragaye akaba ari bahera basaba ko inzego zirebwa n'iki kibazo zakagombye kuba zagira icyo zikora kugira ngo aba baturage bongere kubona umutekano. Ariko gusa ntago hari igihe hano higeze gupfa undi muntu mu bya hano munsi y'umuhanda kera agashahara we hano munsi y'umuhanda higeze gupfa undi ubwo ni ukuvuga ko hari umutekano muke wenda ubuhinde no kuhashyira umutekano no gushakisha n'uko babona uwamwishe ikigaragara cyo kuva basenya ntabwo yigeze aho umutekano nk'uko wari usanzwe hari umutekano muke ko niyo ugiye mu hari mu ishyamba witambukira abantu baragufata bakakuniga bakakwamura ibyo ufite ikigaragara nta mutekano dufite dusaba nyine umutekano usesuye nk'uko n'abanyarwanda dusanzwe tuwufite. Ni mu gihe kugeza ubwo twakubukaga muri aka gace imyirondoro ya nyakwigendera yari itari yamenyekana gusa urwego rw'ubugenzacyari bwo mu Rwanda narwo rukaba rwari rumaze kuba rwahagera kugira ngo rushobore kuba rwakora iperereza maze icyahitanye nyakwigendera gishobore kuba cyamenyekana. Remi Ngabonziza, BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi.